Yes, mwongeye kwirirwa abakunzi ba Space Corp TV. Uyu munsi nkaba ngarutse nk'uko twabyemeranyijweho, tugiye kuzajya twiga akantu k'ikoranabuhanga nibura umunsi ku wundi, ndetse mu rurimi rw'iwacu, ku buryo bizajya bidufasha mu buzima bwa buri munsi kugira aho ubumenyi na bumwe twungukira ku ikoranabuhanga binyuze kuri no channel yacu ari nayo yanyu. Nta kindi bisaba rero, birasaba yuko mudufollowinga ndetse mukanakora subscribe kugira ngo tujye tubasha kubaha notification mu gihe hari ikintu gishyashya cyasohotse. Uyu munsi rero nk'uko twabemeranyijwe, uyu munsi turaza kuganira ku kintu cyitwa email. Email ni iki? Email uyu munsi tujya kuganiraho ni uburyo ushobora koherezanya amakuru n'abagenzi bawe, ndetse mukaba mwabasha gusangira amakuru agiye atandukanye mukoresheje ikoranabuhanga. Amakuru agiye atandukanye, nivuga amakuru, mwumve ko mushobora koherezanya amagambo, mwumve ko mushobora koherezanya amavideo, mwumve ko mushobora kuba mwakoherezanya audio se cyangwa amajwi binyuze kuri email, yaba wowe cyangwa se bagenzi bawe, ndetse mukaba mwabasha kujya muganirira kuri iyo email yanyu rwose. Ikindi ni uko email ishobora kuba uburyo wajya wifashisha mu kubasha kubika amafoto yawe. Hari ukuntu email yacu, amatelefone yacu ajya yuzura, yamara kuzura mukajya muri telefone zanyu mukagira ibintu bimwe na bimwe musiba, kandi byaba mwabakagombye kuba muzakina nko mu gihe kiri imbere. Rero iyo umuntu agize email, nta kindi biba byoroshye kugira email, bigufasha kuba wabona ububiko bwa giga 15. Bisubiremo, email, iyo creatinze email biguha uburyo bwo kugira storage ya giga 15. Hanyuma izo giga 15 ukaba wazifashisha mu buryo butandukanye ubika amakuru akwerekeyeho, kandi bikagufasha n'ubundi kuba wagira gute wazayagaruza igihe icyo aricyo cyose wazayakenerera. Ariko tukibuka yuko uyu munsi nshobora kuba mfite telefone, nshobora kuba mfite flash yanjye ejo igapfa cyangwa se bakaba bayinyiba. Rero iyo ugize amahirwe ukabasha kwibikira amakuru yawe kuri email yawe, nta kindi bigusaba. Iyo email yawe igihe cyose uzaba ufite internet, waba uri muri uyu mwaka turimo 2025, waba uri mu mwaka 2050, ukaba wabasha kugarura aya mafoto, cyane cyane nk'amafoto yo mu buto bwacu. Benshi ko magingo yangaya twakuze ibintu by'ikoranabuhanga bitari byatera imbere cyane, kugira ngo ubone nk'agafoto ko muri za 90 biba bigoye cyane. Ariko uyu munsi, generation y'uyu munsi ifite amahirwe yuko ifite ikoranabuhanga, ushobora kubika akafoto muri 2025 ukazakereka abana muri 2070. Rero sinzi ko telefone ufite uyu munsi uzaba ukifite mu myaka 30 iri imbere cyangwa se mu myaka 20 iri imbere. Biragoye kuba waba ukifite, ariko nanone biroroshye cyane kuba icyo gihe kizagera ugibashije kuba ufite email yawe. Uyu munsi rero ngiye kubereka uburyo wakora email yawe ubwawe, wayikorera nta wundi muntu uguhaye ubufasha, ukabyikora ubwawe, ukabasha kugira email yawe, ukagira imyirondoro ikwerekeyeho. Ubu rero nibyo ngiye kubereka uyu munsi. Reka dutangire noneho. Yego, okay. Nkuko twanahoze natanye mbabwira, rero uyu munsi turi bumenye uburyo email ifungurwa, ndetse mu bindi biganiro biri buze gukurikiraho nzabereka uburyo ikoreshwa ndetse n'uburyo bayitonda, kuko muri email harimo ibintu byinshi bihishemo. Harimo nk'ibyo twita CC cyangwa se carbon copy, hakabamo ibyo bita BCC cyangwa se blind carbon copy, aho umuntu ashobora kwandikira email hanyuma akamenyesha abandi bantu, kandi nawe ntubashe kubibona ko yabandikiye. Ukaba wagira icyo ukora wenda cyagushirishamo. Ibyo rero tuzagenda tubireba, tumenye ngo muri iyo umuntu ari gukoresha email biba bimeze gute, niki yakwirinda. Tuzagenda tubiganiraho muri make. Rero uyu munsi nkuko nababwiye, tugomba kumenya uburyo email ikora. Email ni iki? Email ni iki? Email rero ni uburyo, mu magambo arambuye, email bivuga electronics mail. Electronics mail ni uburyo bwashyizweho bw'ikoranabuhanga, aho ngiye ubwanjye nshobora koherereza mugenzi wanjye ubutumwa, cyangwa se nkamwoherereza amafoto, cyangwa se nkamwoherereza amajwi, nawe akaba yabasha kuyanyoherereza. Mbese tukohererezanya twese, cyangwa se tukakira, ariko dukoresheje ikoranabuhanga. Ubwo ni ukuvuga ngo za murandasi zibagomba kuba zihari, tugomba kuba dufite
amatelefone, tugomba kuba dufite imashini kugira ngo tubashe kuba twakora icyo gikorwa, ariko nanone kigakorwa ari uko umuntu afite internet. Ese kuyigira bisaba iki? Kuyigira bisaba iki? Kuyigira bisaba ubushake. Kuyigira bisaba ubushake. Ubwo tugeze kuri no nteruro, gusa kugira email bisaba iki? Bisaba ubushake. Ni ukuvuga ngo ubushake hano nibwo bwonyine ukeneye kugira ngo wowe ubwawe ubashe kugira email, kuko nta mbaraga bizagusaba, kuko muri kwibona aha ngaha nta mbaraga bizagusaba, ariko ugomba kuba ufite icyo bita internet. Internet rero iri mu by'ibanze bisabwa kugira ngo ubashe kuba wabona uburyo ubasha gukora email. Ikindi gisabwa nuko ugomba kuba ufite icyo bita browser cyangwa se software yakoreshejwe kugira ngo idufasha kuba twakoresha internet. Ushobora kuba ufite browser, ushobora kuba ufite ama application, kuko nka za Gmail zifite ama application azemera kuba zakoreshwa zitabashije gukoresha za browser, cyangwa se ukaba wakoresha browser. Dushobora gukoresha Google Chrome, ugakoresha Opera, hari n'izindi nyinshi wakoresha. Hanyuma rero iyo umaze gufungura browser yawe wandikamo, iyo umaze gufungura browser yawe, ubwo tuvuga ngende ibuze gukoresha Google Chrome, nawe ushobora gukoresha indi browser iyo ari yose, dukoresha linki bita gmail.com. Iyi linki nk'uko muyibona aha ngaha ndi kuyibereka niyo tugiye kwifashisha uyu munsi kugira ngo tubanje kureba ngo ni gute twakwikorera email bitatugoye cyane. Iyi gmail.com rero ngiye kuyandika, gufungura browser. Urabona ngiye mfunguye iyo bita browser bita Google Chrome, nanditsemo gmail.com. muri kubibona, maze kubyandikamo gmail.com, maze kubyandikamo nkanda enter kuri button yanjye, kuri button ya machine yanjye, kugira ngo imfashe kuba yafungura ya Gmail account. Iyo ugeze aha ngaha rero nkuko muri kubibona, iyo ugeze aha ngaha bigufasha kuba wabasha guhitamo ushyiramo email. Ku basanzwe bazifite aha ngaha niho winjirira, ku bazibagiwe nabyo tuzagira ikindi gihe cyo kureba uburyo umuntu ashobora kugaruza email ye mu gihe yaba yibagiwe password ye, nabyo bibaho. Tuzareba, nzabigisha uburyo tuzabikoraho nyuma y'iki kiganiro, ariko uyu munsi nkuko nabibabwiye ngiye kubigisha uburyo bakora email. Uburyo bakora email turakoresha ino buto yanditseho create. Uraza ugakanda kuri ino buto yanditseho create, hanyuma wamara kuyikandaho nkuko mubibona hano, ugahitamo uburyo ushaka gukoresha email yawe. Email ushaka gukoresha ushobora kuyikoresha nka personal use, ubwo no kuvuga ngo ni ku giti cyawe, cyangwa se ikaba ari email ushaka gukorera abana. Abana ubona muri iki gihe basigaye bemerewe gukoresha emails, ariko mbere ntabwo byari byemewe. Ariko twibuke ko uyu munsi hari ibigo byigisha abana ku mashuri atandukanye bifuza yuko abana baba bafite ama email. Hari za e-learning, hari za e-book. Ibyo ni ibintu byose bisigaye bisaba ko n'aba bana bemerewe kuba bakoresha email uyu munsi tuvugana. Hanyuma hakaba nizo bita emails for works or for my business. Ufite nka business yawe ku giti cyawe wifuza ko wabona email, nawe ushobora kuyikorera email iri personalized cyangwa se customized ku buryo izagukorera mbese no muri marketing ntiziba ari email ziri person. Hanyuma rero ubu ngubu twebwe kubera ko tuje kwerekana uburyo twakwikorera email, turakoresha iyo bita personal usage. Personal usage nitumara kuyikoresha, hanyuma dushyiremo amazina wenda nitwa wenda tuvuge Karangwa Andre. Iyi ni email tugiye gukora y'umuntu witwa Karangwa. Reka wenda twirinde gukoresha amazina y'abantu, wenda hari umuntu ushobora kuba yitwa gutya akavuga ko twamukoreye email wenda bitari na ngombwa. Dukoreshe xx, then niturangiza dukande next. Ara ni amazina y'umuntu. Uwo muntu ugomba kuvuga igihe yavukiye. Wenda tuvuge yavutse ku itariki ya mbere z'ukwa mbere muri 2000. Hanyuma hano tugahitamo igitsina cye, ni igitsina gore se cyangwa ni igitsina gabo, cyangwa se yaba ari ubundi bwoko bwa gender afite nabwo ukabushyiramo. Ariko mu rwego rwacu reka tuvuge ko ari umugabo, then dukande next. Hano iyo tugeze hano ni hahandi tuvuga ngo tugiye gukora icyo bita username. Username ni nka
ya email, izina rya email yacu tuzajya tugumana mu mutwe, ntituzapfe na rimwe tuyibagiwe. Rero reka tuvuge wenda tugiye gukoresha xxx ya mazina yacu twakoresheje, turebe ko iyo email twayibona. Reka dushyire wenda n'umubare, reka dushyire wenda 003, then dukande next. Hari igihe ukreatinga username ahangaha ugasanga yarafashwe cyangwa se ntiyemerwe, ukomeza gutrayinga. Reka turebe ko iyi ngiyi xx703 turebe kuri bwemere. Urabona ko batubwiye ko iyo ntuza itabayeho. Reka wenda tuvuge ngo kwigisha 03, okay, kwigisha 03 turebe ko byemera. Yes, iyi ngiyi kwigisha 03 murabona ko yemeye. Hanyuma hano byo tugeze ahangaha badusaba gukora password. Ushobora gushyiramo imibare uyireba, cyangwa se wamara kuyireba ukaba wafunga ahangaha, ariko ugomba gukora password nawe ugomba kwibuka, kugira ngo iyo password yawe igihe cyose uzajya uyikenera uzajye uyigarure bitakugoreye. Yego, ubu nshyizemo password yanjye. Ubwo nawe aho ngaho niba turi kujyana ushyiremo password yawe. Hano ushobora kongera ukareba ya password yawe ikongera ikidisplayinga, cyangwa se ukayandika gutya mu gihe wizeye ibyo uri kwandika. Ikindi kuri password ni uko naba facilitating kujya mufata password zitoroshye. Kera wabonaga umuntu akoze email ugasanga ashyiramo password ya nimero ya telefone. Uyu munsi biragoye rero, bisaba ko nukora password ugomba gukora password nibura irimo umubare, irimo aga special character, kugira ngo ibe ari password ikomeye umuntu adapfa kuba yamenya bimworoheye. Hanyuma ahangaha rero dushyiramo email ya recovery. Email ya recovery ni ukuvuga ngo ni nk'igihe nibagiwe password y'ino email imaze gukora, shyiramo email ahangaha. Namara gushyiramo email ikajya mfasha gukora recovery ya password yanjye mu gihe naba nayibagiwe. Hanyuma kubera ko ntayo dufite ubu ngubu, reka dukore skip, turahirengagije hano hantu. Murabona ko email yacu yabashije kuboneka n'amazina yacu hano hejuru, tugakanda next. Iyo tumaze gukanda next, tuza hano tukemeza icyo bita privacy. Izi ni privacy, kwemerera Google ko wazisomye, kuko ntiwakomeza ahangaha utabanje kuzisoma. Ugomba gusoma ijambo kurindi, ukabanza ukamenya ngo harimo iki. Amara kubirangiza ugakanda hano handitse agree. Agree ni ukuvuga ngo tumaze kwemeza ko amabwiriza yashyizweho na Google yo kuba tutakwiyitirira email z'undi muntu tuyemeye, mbese kandi tugomba kuyubahiriza. Kugeza ubu ngubu ahangaha rero nk'uko mubibona, ahangaha tuba tumaze gukora email yacu. Hano iba yarangiye, iba yarangiye hano nk'uko mubibona. Iyo yarangiye rero nta kindi kiba gisigaye, ni ukuyikoresha. Wakwibaza rero ngo uti bayikoresha bate? Biroroshye nayo kuyikoresha. Rero nta kundi, murabona email yacu ahangaha yifunguye gutya, amazina yawe aba ari hano mu nguni, hano hirya mu nguni. Sorry. Okay. Amazina yawe aba ari hehe? Hano hirya mu nguni. Iyo ukanze kuri hano hirya ubona amazina yawe, hi, amazina, kubera ko hano hari xx nuko twiyise xx. Hanyuma nkuko nababwiye, email hano ku ruhande itwereka capacity iduhaye. Ni ukuvuga ngo email tumaze gucreatinga ko mubibona hano hasi dufite giga 15, tukaba nta rimwe turakoresha. Ubu ni nibwo buryo bakoresha email. Hanyuma rero ikindi kintu tuzagenda dukora gake gake, nza mu biganiro bindi bizagenda biza, tuzagenda turebera hamwe ano ma application ari mu ma email yacu. Benshi muri mwe ndabizi mufite ama email murayakoresha umunsi ku munsi, ariko hagize nk'uwo mbaza ngo muri za application iyi application ni mukoresha, ndabizi muri benshi muri mwebwe ntago muyakoresha. Nk'iyi contact, nk'iyi map, ni ama application akoreshwa cyane mu buzima bwa buri munsi, kandi muri twese tukaba tutabasha kuyabyaza umusaruro. Hano hasi hari ikintu bita calendar tuzayiganiraho mu bihe biri imbere. Hari ikintu bita drive, kuko nababwiye email ishobora kuba storage wakwifashisha mu kubika amafoto yawe. Nk'urugero kuri telefone yawe yuzura ugasiba, ufite email ntuwemerewe gusiba ikintu icyo ari cyo cyose cyakugirira akamaro mu gihe kiri imbere.
kuko ufite ububiko bwa giga 15 ahangaha ushobora kuba wakoresha ukabikaho ibintu byawe mu gihe kiri imbere wazakenera. Hanyuma nzagenda mbigisha uburyo bakoresha izi document sheet na slides. Nkuko tubizi ku mashini, ku bantu basanzwe bakoresha Microsoft package, Microsoft Word, Excel, PowerPoint, hano muri email zacu nazo harimo ubwo buryo bwo kuba wakoresha Microsoft document ariyo bita docs. Iyi ni Microsoft Word mu buzima busanzwe dukoresha ama application, ariko ikisumbuyeho nuko iyi ngiyi hano ari Word ishobora gukoreshwa online, ikaba yakoreshwa n'abantu batandukanye mu gihe kimwe. Nkaba nicaye ahangaha ndi Kigali, nkakorana n'umuntu uri Bukavu cyangwa se uri Goma cyangwa uri Nairobi cyangwa uri muri Amerika, tugabasha gukorera kuri document imwe icyarimwe, akajya ashyiramo ibintu nanjye nkashyiramo ibindi, ahantu nkoze ikosa akankosora icyarimwe, ibyo bita online collaboration. Tukaba twakorera icyo bita sharing ya document, tukabasha kuyiganiraho icyarimwe nta kibazo. Hano hari na sheet ni Excel mu buzima busanzwe nayo tuzayirebaho. Hakaba noneho akantu k'ingenzi bita Classroom nayo nzayigirira session yayo nzabigishaho. Classroom ni uburyo ushobora gukoreatinga online classroom, iteye nka e-learning neza ku bantu bazi ibintu bya Moodle. Iteye nka e-learning kandi ishobora kuba yafasha mu buzima busanzwe, ikaba yagufasha gucreatinga niba uri umwarimu usanzwe wigisha wenda ku kigo wigishirizaho nta e-learning ihari, ariko wigisha abana wifuza kubamenyereza ikoranabuhanga, ushobora gukoresha rino Classroom. Tuzayishakira igihe kugira ngo nayo nibasobanurireho, ukaba wabaha ama assignment, ukaba wabaha notes, ukaba wabaha n'ama-quizzes ukaba wabaha na za quizzes kandi bakabasha kuzikora as long as bafite network cyangwa se internet. Hano hasi rero ku bantu bakora research naho dufite ikintu bita form. Iyi ni form ihuza email yawe na link wa creating, ukaba wayiha abantu ushaka ko baguha amakuru yawe, ukajya uyakirira direct kuri email yawe. Nta makuru utazabasha guta, kubera ko mwabonye yuko uyu munsi ndi kugendana impapuro, ariko nshobora kujya muri boutique z'amapuro nkazibagirirwa aho hantu, cyangwa se nkaba natega bisi ndi muri bisi mvuye gucollectinga amadata yanjye ahantu runaka, nasohoka muri bisi nkazibagirirwamo, kandi iyo bisi ntago nayikurikira cyangwa se ngo nyibuke ngo yari iyi n'iyi. So amakuru rero wibikiye kuri form ukoresheje ino form, tuzahireba uburyo bayikoresha nayo tuzagira session yayo. Agufasha kuba yabikwa mu gihe kirekire, kandi icyo gihe kirekire ukaba accessing igihe cyose uyakeneye. Hanyuma rero ibi tuzayibonaho, tuzagenda tubigira umwanya utandukanye. Uyu munsi icyo nifite kubereka ni kubereka uburyo email ikorwa. Hanyuma nzabereka uburyo ushobora gukoresha ikintu bita signature muri email yawe. Email ufite uburyo wayikoresha ikajya ikora automatic reply, ikaba yasubiza abantu bakwandikira utiri uyicaraho, nabyo tuzabirebaho. Hanyuma iyo ushaka kwandika email nta handi nkuko mubibona hano ku ruhande hari ahantu hari buto zigiye zitandukanye. Hari buto yanditseho compose ni igihe nshaka kwandikira umuntu. Iyo nshaka kwandikira umuntu nkanda kuri la buto, namara kuyikandaho muri kubona kano kantu gafungutse hano recipient, niho nshyira abantu nshaka kwandikira email zabo. Hanyuma nagira abo nshaka kumenyesha nkakanda hano handitse CC nkabamenyesha. Ariko hari n'akandi field kitwa BCC, kaniko nababwiraga nkitangira bita blind carbon copy. Umuntu uri hano muri BCC, abari muri CC natu ntago babasha kumubona, kandi we bari kubareba, sibyo? Niyo mpamvu nababwiraga ko igihe uri kwandikira email cyangwa se uri gusubiza email umuntu yakwandikiye, ugomba kwitonda, kuko ntubuzi ngo abantu bari muri email yawe ni bande, kuko hari igihe umuntu ashobora kukwandikira email akagira abantu bamenyesha, wowe ntubimenye ko hari aho yamenyesheje. Ariko nanone aba bantu barimo hano muri BCC ntago bamenyana. Rero niyo mpamvu iyo uri gusubiza tuzabirebaho akantu ku kandi kugira ngo mumenye neza email ikoreshwa ite. Niyo mpamvu turi hano. Ikindi nuko hano muri subject ni nka topic cyangwa se title ya message yawe ushaka koherereza umuntu washyizemo hano hejuru muri recipient. Hanyuma tukagira body ya message ni hano nyine nkuko mubibona. Hano ndi kwandika niho wandikira ubutumwa ushaka koherereza wa muntu wandikiye. Hanyuma iyo wandikiwe email nta kindi nabwo ukora. Email wandikiwe uzisangamo hehe? Hano handitse inbox, niho urebere iyo umuntu yakwandikiye ubutumwa.
iyo bakwandikiye ubutumwa hano hahita haza umubare niba ari ubutumwa email ari 5 6 7 ubwo butumwa bwose ububika hehe ububona hano hasi. Tugenda tureba sent n'iki message wohereje cyangwa se email wohereje nazo zibikamo hano. Hanyuma izo wabashije gusiba n'urugero kwa kundi ubona message ukayisiba zijya muzo bita trash ni nka poubelle cyangwa se recycle bin ya email yawe. Email zibikwamo hano, hanyuma iyo utazisibye permanent mu minsi 30 bwazo zirisiba. Iyo tuzagenda tubireba gake gake. Hanyuma email woherejwe n'abantu utazi cyangwa se za zindi ziba zirizo bita phishing emails cyangwa se z'abajura abantu bashaka kwiba, zikunda kenshi kuza muri document by the way izi ni folders muri email yawe zikunda iyo woherejwe email zitazwi se cyangwa se abandi bantu bapfa kohereza ama email utazi. Akenshi na kenshi uburyo bwa security email zazibikwa muri spam. Ibyo tugenda tubibona rero. Ikindi tuzareba uburyo ba creating ama labels ni kwa kundi ushobora kuba ufite ama email atandukanye bitewe n'ibyiciro byayo, kavuga ngo reka nkore label wenda tuvuge y'amasomo niba ndi umwarimu, iyo kwishimisha entertainment. Tuzareba uburyo tuzagenda tureba akantu ku kandi ahangaha. Yego, nkaba rero mbashimiye ku mwanya mwampaye, ngira ngo mberekeye wenda akanyuma wenda dusoza ni ibyiza byo kugira email. Ibyiza byo kugira email ni byinshi. Icya mbere nuko ko ushobora kohereza cyangwa se ukakira ubutumwa kuri murandasi ariyo internet nababwiraga. Ikindi nuko email yawe ushobora kuyihuza na systeme zitandukanye ubundi ikajya uyiboneraho amakuru. Nk'abantu nko mu Rwanda murabizi Job in Rwanda hari ama website amwe namwe dushobora kubona ama opportunities ushobora guhuza n'iyi email tumaze gucreatinga ikajya iguha icyo bita alert ni kukumenyesha wenda hari nka job opportunity wabonye. Ikindi murabizi ko ushobora gucreatinga nko mu Rwanda ushobora gucreatinga email kuri irembo ikajya ubasha kuyibonera amakuru y'ibyo washatse kuri irembo. Ikindi cyiza cyo kugira email nk'uko twabibonye nuko ushobora kubona uburyo bwo kubikamo amadata yawe. Uburyo bwo kubikamo amadata ni ukuvuga ngo ushobora kubikaho amafoto, ushobora kubikaho amavideo, ushobora kubikaho amajwi, ushobora kuzakina mu gihe kiri imbere, kuko ubu ni ububiko bunini cyane. Giga 15 ziba zaje muri email yawe, ni ububiko bunini cyane kandi ushobora kwifashisha mu gihe runaka bikakugira akamaro. Ubutaha rero nzabereka byinshi byihishe muri email yawe cyangwa se yanjye nk'uko twabivuganyeho. Hari kuba muri email yawe ushobora kuba wakreatingamo ikintu bita online classroom. Email yawe ushobora kuba yayifashisha. Twabonye form, nzabegesha uburyo ushobora gukora form ishobora kugufasha kuba wabika amakuru runaka nk'abazaba bari gukora za research. Biroroshye cyane. Ikindi nuko nzabereka uburyo ushobora kuba wakwirinda ko email yawe yibwa. Nibyo bita authentication. Tuzareba uburyo ushobora kuba wayihuza na nimero yawe ya telefone, ku buryo wenda telefone yawe itayirimo email yawe ushobora kuhita uhindura password yawe waguze iyindi, ku buryo ya email ya telefone wibwe ya email hitivamo. Ibyo tuzabireho nabyo. Hanyuma ikindi nuko mugomba kumenya yuko iyo ufite email ugomba kuyirinda. Email ni uburyo bwo kubika amakuru. Yego twabisa amakuru uyu munsi, ariko uyu munsi ejo ushobora kujya ku mashini runaka, ku bantu cyane ukunda kujya muri za cyber cyangwa se ahantu bahura n'abantu benshi za library ukiconnecta. Kwiconnecta bivuze ukoze login kuri email kuri mashini itari yawe cyangwa se telefone itari yawe. Rero mu buzima busanzwe bwa buri munsi nibura dutanga inama yuko hari igihe runaka cyajya kigera ugahindura mode pass yawe. Ugahindura mode pass yawe kubw'umutekano wawe, kubera ko twabibonye yuko email ushobora kubikaho ibintu byinshi ushobora kuba byakugiraho ingaruka. Rero mu bwirinzi ugomba gushyira kuri email ugomba gushyiramo password ikomeye no kuvuga ngo simvuze ngo ushyiremo password ifite amagambo 1000. Ishobora kuba n'amagambo 8 ariko agiye atandukanye, harimo imibare, harimo inyuguti nkuru, harimo n'utudomo se two bita za special character, ku buryo bigora umuntu wari wese washaka kukwinjirira. Ubwo ni mu by'umutekano byo tuzabireba. Umutekano w'ikoranabuhanga rya email yawe, ry'ama telefone yanyu, mu mashini yanyu, tuzagenda tubyiga umunsi ku munsi.
hanyuma rero murakoze, ndabashimiye ku mwanya mwampaye uyu munsi ngo tubashe kurebana email icyo ari cyo. Email muri rusange ni kiri, ariko tuzayigaho cyane kubera ko email irimo utuntu twinshi tuyihishemo kandi tw'ingenzi mu buzima bwacu bwa buri munsi, tuzagenda tureba umunsi ku munsi. Ndabashimiye rero kandi mbasaba kuba mwakora subscribe kuri ino channel yacu kugira ngo mujye mubasha kubona amakuru ku gihe. Ikindi kandi mukore like niba akantu tubigisha uyu munsi hari ahantu kabakoze, tubizeza ko ibyiza biri imbere kandi tuzagenda tumenya byinshi mu ikoranabuhanga, nk'uko moto yacu ari ikoranabuhanga iwacu muri twe. Murakoze cyane, mugire umunsi mwiza.